Ntangire mbabwira yuko imibare itangazwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imirimo imwe n'imwe ifitiye akamaro igihugu ariyo RURA gitangaza yuko umubare w'abafatabuguzi ba za telefoni zigendanwa mu Rwanda wiyongereyeho ku gipimo cya rimwe n'ibice bimwe ku ijana ugereranyije n'ukwezi kwa karindwi, ubwo ndavuga mu mibare y'ukwezi kwa munani kose kugeza kurangira. Uyu mubare rero ushingira kuri nimero za telefoni zikoreshwa mu gihe cy'amezi atatu zidakurwaho mu rwego rwo kwirinda kubarura nimero zitagikoreshwa. Hanyuma iyi mibare RURA ikerekana ko irizamuka rigenda rizamuka mu ushingiye mu kwezi kwa munani ugereranyije n'ukwezi kwa karindwi, aho bigaragaza yuko bisize telefoni abanyarwanda bakoresha telefoni bagera ku gipimo cya 77 bavuye ku gipimo cya 76 n'ibice 2%. Ibi rero bikaba bivuga ko habayeho kuzamuka kw'abakoresha za telefoni. Abakoresha serivisi za telefoni mobile bishyura ifatabuguzi nyuma barazamutse bava kuri 64,566 mu kwezi kwa karindwi bagera ku 65,335 kugeza mu mpera z'ukwezi kwa munani, mu gihe abakoresha serivisi bishyura mbere ifatabuguzi aribo benshi nabo bazamutse bakava kuri 9,144,000 n'abantu 824 mu kwezi kwa karindwi bakagera kuri 9,249,000 n'abantu 144 kugeza mu mpera z'ukwezi kwa munani. Gusa iyo mibare uko igaragara mu Rwanda ntabwo ariko ku isi bimeze, kuko ku isi bigaragara yuko ibihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Afrika cyane cyane byagiye bimenya ibijyanye n'ikoranabuhanga, nk'uko murimo kubireba kuri za televiziyo zanyu, nuko imibare y'abantu bakoresha za telefoni cyane cyane nko mu gihugu cya Nigeria baje gutambuka ku gihugu cya Maroc cyari cyasaga naho kiri imbere cyane, nk'uko murimo kubireba abantu rero muri gihugu cya Nigeria aho ikoranabuhanga rya telefoni mobile rigezeyo batangiye kuzitabira ku bwinshi. Ariko nanone tukanashingira ku mubare mwinshi w'abaturage b'igihugu cya Nigeria, kubera ko icyo gihugu nicyo cya mbere ku mugabane wa Afrika gifite abantu benshi, hanyuma ikindi gihugu nanone gisa naho gifite abantu benshi kandi kinakoresha ikoranabuhanga cyane cyane bya telefoni mobile bakaba ari igihugu cya Afrika y'Epfo. Uko imibare rero yagiye izamuka umwaka ku wundi mwagiye mubikurikira kuri za televiziyo zanyu, ku buryo u Rwanda n'ubundi ntago ruza muri ibyo bihugu bya mbere kubera ko gifite abaturage bake, ariko umubare munini w'abanyarwanda bikaba birimo kugaragara ko bakoresha telefoni zigendanwa cyangwa telefoni mobile, kuko urumva ko kugera kuri 77% by'abanyarwanda bose byongera iki ku bukungu bw'igihugu, byongera imikoreshereze y'ikoranabuhanga mu bijyanye no kwishyurana n'itumanaho muri rusange.